Mu Kinyarwanda baravuga ngo uvuga batarabona, ariko ijambo ry'Imana ryo rikavuga ngo guhahirwa bapfa bapfiriye mu mwami. Umwuka nawe akavuga ati ye baruhuke imirimo n'imihate yabo, kuko imirimo yabo igiye baherekeje. Impamvu tuvuze iri jambo nuko ari abamarayika b'Imana, abana batatu bari bakiri batoya bapfiriye umunsi umwe ku munsi w'ejo hashize, ubwo imvura yagwaga inkuba ikabakubita bagapfira icyarimwe. Ibi byabereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Bumbogo, akagari ka Nyabikenke, umudugudu wa Gikumba. Namakuru ateye ubwoba cyane kuyavuga, ni ibintu bikomeye cyane, ndetse kubyakira ari ibintu bikomeye, kuko umuntu wese ubirimo cyangwa wabibonye biramuca intege ndetse akacika intege cyane. Rero byarabaye, amakuru dufite dukesha ikinyamakuru Taarifa Rwanda, nuko aba bana bari abavandimwe batatu. Tunashingiye no ku buhamya bwatanzwe na mama w'aba bana, abuha ikinyamakuru Zaburi Nshya, nuko bari yarafite abana bane ariko yibanaga papa wabo, ntabwo babanaga mu rugo. Rero iyi nkuru kugira ngo isohoke, we imvura yabanje kugwa iracya masa y'ikigoroba, maze kugwa rero nibwo we kuko ngo hari kimwe nabamo, yazamutse rero agiye mu gasantire kugira ngo arebe uburyo yareba uko atanga ayo mafaranga, dore ko ngo na papa w'abana hari amafaranga 5,000 ngo ariya muhaye agiye kuyabikuza kuyanga arebe ko yabana yo gutanga mu kimina, asiga abana mu rugo yabagaburiye kuko bavuye ku ishuri, yabagaburiye ariko asiga babwiye ngo bakarabe. Harimo abana batatu, amazina yabo umukuru yitwa Gateta Fabiola, afite imyaka 9 bigaga mu mwaka wa kabiri, wa kabiri akitwa Izere Jason, afite imyaka 6 bigaga mu mwaka wa mbere, undi wa gatatu yitwa Jessica Ibarusha Guteta, we yarakira umwana ukiri mu rugo kuri kose utaratangira ishuri. Ubwo yabasize mu rugo, amaze kubasiga mu rugo ajya mu gasantire kureba uko yatunganya iby'inshingano zindi yari afite. Ahageze rero imvura yakubiye, we akiriyo atarabasha kugaruka mu rugo. Ubwo rero abayo imvura ikeye yagarutse aje mu rugo kugira ngo aze kureba mbese asubire mu mirimo cyase n'ubuzima busanzwe bw'urugo. We rero yahageze kuko akiriyo hakubise inkuba idasanzwe mu mvura yaguye, kuko n'umunyamakuru wa Zaburi Nshya ajya gufatayo inkuru, yagezeyo wumva ko no muri rikoda wumva ko hari umuyaga ndetse n'inkuba nyinshi zirimo gukubita mu buryo budasanzwe. Rero mu kagace kitwa Bweramana ni ahantu hari imisozi, ubona ko ari mu misozi miremire ariko n'inkuba ubona ko zihegereye cyane mu buryo budasanzwe. Ubwo rero uyu mubyeyi akomeza atanga ubuhamya avuga yuko we yavuye mu gasantire ageze mu rugo, umuriro wari wanabuze kuko inkuba yarakubise. Umumama wari kumwe n'uyu mumama wabuze abana we yatangaga ubuhamya avuga ko na transfo yo muri ako gace yahiye ku buryo nta muriro na n'ubu hari. Ubwo rero yageze mu rugo agenda ahamagara akenshi, wenda ababyeyi cyangwa se abashakanye, akenshi abamama iyo binjira mu ngo bahasize abana, akenshi binjira bahamagara abana
babaza akenshi nyina tera abanza guhamagara kugira ngo yumve uko abana bameze. Ubwo rwo yahageze ahamagara abana, kuko yageze ku rugo asanga urugiro akinguye kandi yababwiye ko bakinga ko imvura rikeye. Nuko ubwo rero akinjira yabahamagaye yumva nta umusubiza, bose basinziriye. Ariko agikingura asanga bose bagaramye muri saro ariho bari. Ubwo rero ntabwo yiriwe areba ikindi kintu cyose, kuko yabonye nyine ubuzima ibintu byabaye ibindi. We yahavuye agenda avuza induru yerekeza kuri uyu muturanyi bari kumwe batanga ubuhamya. Ariko ni ikintu gikomeye cyane ku muntu wese uyumva, umuntu wabyaye ni ikintu gikomeye cyane. Icyabaye rero we yagiye agwa mu maboko y'uyu mubyeyi, aravuga ati muntabare. We yavugaga ibyo ariko ashize akanya agwa muri koma, yataye umutwe ibintu bitoroshye. Aba rero bahuruye baza kureba, bahageze binjira mu nzu, kuko nawe abana mbere yuko ibi biba bari bageze mu rugo kwe kuno muturanyi, bakina n'abandi barongera barataha. Iwe yari yababonye, nawe ngo yababonye abona ko inkore uburyo yari yabakubise, ubona ko hari hasohotse n'amaraso, ubona yagiye inyuma yaciye mu matwi. Ni ibintu bidasanzwe, ntabwo twajya muri detaye z'ibintu bavuze byose. Ariko bamaze kubona ko bimeze gutyo, batabaza ubuyobozi barabahamagara. Haje imbangukira gutabara zirabajyana, haje ambulance ebyiri n'imodoka y'irondo y'umutekano iraza nayo itwara undi. Gusa muri abo bana bose ntibahise bapfa, babiri nibo bahise bagiye ubashiramo umwuka ku kanya. Ariko undi we birangira akirimo umwuka, kuko niwe yasanze arimo ahirita, yumva bimuteye ubwoba uyu mama, ahita yirukanka aragenda. Icyakozwe rero babihutanye babageza kwa muganga, babagezayo. Babagejejeyo wa gatatu nawe byarangiye, nawe ashize mu mwuka. Ubwo urugo ruburira abana batatu icyarimwe, bose baragenda. Rero umuyobozi w'umurenge, munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mumbogo, Nyamutera Inosa, yabwiye ikinyamakuru Umuseke ko ibi byago byabaye koko arabyemeza, kandi ko bakomeje kuba hafi y'umuryango wagize ibyago. Yemeye ku murongo wa telefone ati yego nibyo, ni abana batatu, umwe w'imyaka 9, undi w'imyaka 3, undi w'imyaka 6. Inkuba yabakubitiye mu nzu. Ibindi turacyabikurikirana, turaza kubimenya. Andi makuru twabagezaho ni uko Meteo Rwanda erute gusaba gufata ingamba zijyanye no kwirinda ibiza biterwa n'imvura nyinshi iteganijwe muri iki gihe. Hari umuhanuzi wavuze yuko hazagwa imvura kandi izagwamo n'inkuba, mbese ibintu bikaba bitoroshye. Ubwo rero amakuru wenda yandi twabagezaho ngo kugeza muri Gicurasi 2024, Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA yatangaje ko kuva umwaka watangira wa 2024 mu Rwanda hagaragaye kwibasirwa n'ibiza inshuro 288 bitandukanye, bigahitana abantu 49, naho abagera kuri 79 babikomerekeyemo. Ubwo rero uyu munsi nibwo byari biteganijwe gushyingura aba bana, kubaherekeza mu cyubahiro. N'abana nyine bari bafite iterambere, nk'uko mubona umuhango wagenze, ibintu byari bikomeye cyane. Dushimire abanyamakuru banyarukiyeyo zaburi nshya, bakaba hafi y'abo babyeyi y'uyu muryango, bakanabitangariza Abanyarwanda. Imana ibahe umugisha. Rero turabashimira uburyo mubana natwe kuri Apostle TV Official. Uwiteka abahe umugisha, barinde, kandi kuko kwiza kw'Imana akomeze kugumana namwe. Nyagasani abashyigikire. Ijwi mwumvaga ni rya Ndashimira Alphonse, turabakunda cyane, ibihe byiza.
Uwiteka abashyigikira ababe hafi kandi akomeze abasigaye kandi natwe dukomeze gukomeza ingamba kugenda mu mvura igihe irimo kugwa kureka igihe imvura irimo kugwa tubigabanye twitonde kuko nkuko umunyamakuru yabivuze yavuze ngo nta wuzu umunsi n'igihe tukwiye guhora twiteguye turi maso Imana ibahe umugisha rero turabakunda cyane Uwiteka barinda bakomeze ibihe byiza Shalom Shalom.